Murubuga rw'intuze bw'umupira. Aho cyane muzehe. Muraho cyane. Amahoro. Ee na amahoro. Akomeye. Ee. Tarasuki. Ye. Aza kwebajirije. Ye nuko. Akomeye. Ee. Tura. Ye ko nuko. Kosa bana. Umeze neza. Gute. Nakomeye. Tugiye rero kureba Gilbert turi kujya iwabo wa musore wa mupeti mutoya ukunda siporo aba n'abana bagenzi be baje kureba rero uburyo basesengura turi kujyana iwabo rero turi hafi yaho turifuza rero kuganira nawe tukamuha umwanya akatubwira icyo atekereza bijyanye n'umupira birumvikana ariko kandi tukanaganira nyine n'uburyo babayeho ubuzima bwabo imibereho yabo babibona ko ari mu cyaro ariko nyine uburyo umwana ashobora kumenya ibintu nibyo Gilbert azi abyumva kuri radio gusa nta televiziyo baza kugenda urugendo rwego umwana nabona televiziyo kabisa sindibaza ukuntu nyine umuntu aba umuhanga kuriya aho niho nshaka rero kuza gufata umwanya amenye ubwo buhanga bwe abukura he byaje bite abitangiye ryari none umuntu atangiye kumufasha adufatanyije namwe ariko byibura umuntu afite ishusho y'icyo yanamufasha nashoboraga kumuzana I Kigali mfatanyije na Faustin ariko utabonye inzu yaha abantu baba ngo ubone uko barya urabibona hano ni mu cyaro batunzwe n'ubuhinzi tekereza yuko mu byukuri ntago waba uri gufasha umuntu utazi ibyabura utazi aho yiga ngo umumenye nyine usobanukirwe yego azi Kigali ariko tuzi ubuzima bwe tuzi uwo ari we tuzi imibereho ababyeyi icyo bakora ndabwo tuzi amikoro yabo uko angana noneho umuntu afatanye namwe tugira icyo dukora mu byukuri dufatanyije ariko tuzi ngo ni iki niki kibura niki twafasha birumvikana mu byukuri tugira iyo shusho y'ubuzima bwa Gilbert numva aricyo kintu gikomeye tugiye gukora aha rero ni iwabo turi hafi tukahagera ndashaka kureba rero Gilbert nanjye numva mfite amatsiko nganire nawe nganire na mama we nganire na papa we Gilbert turanamuzana I Kigali ariko by'umwihariko ntabwo kumuzana aricyo cy'ingenzi gusa ahubwo ni gute itangazamakuru ryaba umusemburo inzira ikiraro gihindura ubuzima bw'umuntu mu buryo bufatika aho umuntu abaho afite ubuzima bufite umurongo bufite gahunda donc wicara ukavuga ngo umuntu ibintu bye niba akunda itangazamakuru niba akunda umupira arimo ariga azaba umunyamupira azaba umutoza se azaba umukinnyi se azaba umunyamakuru se ariko ari mu nzira nyine ikwiye yabyo ifatika ijyanye nabyo numva ari cyo kintu cy'ingenzi tujemo no gukora advocacy ubuvugizi no gufasha mu bijyanye no kumenyekanisha icyo uyu mwana ashoboye hanyuma abantu bo bazagira icyo bakora kandi aranagishoboye da imyaka 12 ibintu Gilbert akora inavuga ni ibintu bizwi n'abantu bake cyane n'abana rero mu cyaro mabona imodoka batwara izo Come on!
Non ti devi fare di bene, ti devi fare di mese. Kashi bidere ni hari haruguru hagaza abana Okay. Ano twasize imodoka dukoze urugendo rero rw'iminota nk'itandatu irindwi n'amaguru n'umwana nyine ubona mu cyaro pe aku habona nuko hagaragara n'ahantu mu misozi korera ibikorwa by'ubuhinzi ndabona barahinze ikawa ndabona hari urutoki ariko urabona ko umwana kuva hano agatera imbere mu by'ukuri akamenya ibintu nka biriya by'imipira akabirusha n'abanyakigali abafite ubwenge n'impano idasanzwe abantu ni na benshi so uyu rero ni mama Gilbert Non è una papà, ha il gosse. Mokomere, mokomere. Bravo, mamma. Bravo, Nesa. Bravo, Nesa. Bravo, Nesa. Bravo, Nesa. Bravo, Nesa. Bravo, Nesa. Non è vero. Ma Gilbert, non è vero.
waragikurikiye hari ahantu habo waragiye bakakwereka none habantu urukundo rwari yongereye bagukundaga bishimira uburyo wasesenguye banasaba rigani kuza na waraje araho wabikurikiye hari ubigeze kubwira ko haciye ikindi kiganiro bakubwiye ngo iki bakubwiye gute wakiboneye he yande none se jebe ngaho banza umbwire harya wari wagombaga kujya kwiga hehe utsinda muri primaire wagombaga kujya kwiga ariko ikigo narakibagiye hanyuma se byagenze gute kugira ngo wisange uri hano ukomeze kwiga hano kuki utagiye umwe byagenze bite habaye ikibazo cy'ubushobozi ni ukuvuga ngo wari watsindiye kwiga i Huye ahabara amafaranga ya Minerval ba ngombwa ukomeza kwiga hano 9 years ubu wakangaho ubu ngubu kubera uno mwaka nararwaragurutse cyane nanageze amanota meza gusa igikomeye narakoze imana yarabifashijemo narimutse igihe kinini nakimaze ngo wari urwaye iki urwaraga mu nda ubu warakize none se mama Jibe hano mubaho mute mukora kahe kazi niki kibabeshaho mu buzima bwa minsi yose ubwe umwuga wacu ni uguhinga usibye ko jye guhingana cyane nabyo ntabishobora mbazwe kane urarwara bikamuha kujya kubagwa abana banjye ni bane n'ababyaye mbazwe birumvikana ko nawe nta mbaraga nyine ugifite nta mbaraga mfite zihagije nose Gilbert ni wakangahe mu bana wabyaye Gilbert ni umwana wanjye w'imfura agakurikiraho uyu mukobwa uyu ni mushiki wa Gilbert nawe ni umuhanga mu ishuri yitwa nde Iradukunda Sandrine nawe arangije wa gatandatu yego ntabwo turamenya amanota yagize wa murumuna wa Gilbert se wundi umusese muzere Faranswa ni bamubwira se yitwa Faranswa mubwira se abayisenga Faranswa akandi ni gatoya aba mu ishuri ni umuhanga nawe naze yararimo kuba mu mupira mubwira uzane umupira ari kubanga n'umwana witwa Rine nawe naze Warumu sinye umupira ubwo rero gusa nyine kubera ko nabyaye mbazwe inshuro zine uwo namubyaye bazwe mara amezi atatu ku Kabutare naranze koroherwa ariko kubera Imana narorohewe ngaruka mu rugo nyuma yaho niho nabyaye abandi bana batatu mpita nkurikirana ubusugire bw'ingo kubyara mba mbihagaritse umutoya arangije uwa mbere hanyuma se ibijyanye naho muhinga mufite yigumane ntacyo mufite abantu angana hate mufite isambi inganite ni hato cyane bitewe n'uko uyu muryango wa isambu bayigabanya ari abantu 13 kandi yari ntoya ni ukuvuga ngo papa Gilbert nabo bavukana bari 13 ubwo hakomoka bagabanya isambu ari abantu 13 buri wese bagenda bamukatiraho gatoya akantu gatonya cyane ubwo ako niko muhinga kakagurira abana bane nawe na papa we mukana korona amafaranga mukoresha ibindi kugura amavuta kurya ku Minerval byose bikavaho no comments hanyuma se muzehe we nta kintu akora arahinga reka nawe atubwire nawe ndumva wa muha mikoro papa wa Gilbert n'ubundi nicyo ahera ahubwo nawe nta kibazo wayifata murakoze nanjye nitwa Gilbert Ndayisa abandi ari jye uhagarariye iyi famiye mubona hano yego ubwo dukora n'ujyanye n'ubuhinzi n'ubwo ibihe bigenda bihindagurika ikindi kirere kikadutenguha hanyuma
uko mubaho mu rugo mubona ibyo kurya bihagije nk'umutware ubona mubayeho umute ikwiga kw'abana amaminervare bimeze bite mufite aho mukura handi wenda hari ukuntu umugabo wavuga ati wenda umugore atekereza ko ari uguhinga gusa ariko wenda mba nanashabitse nanashakishije no mutundi ni gute mubayeho hari ikindi wabukora hejuru y'ubuhinzi mu bintu uko tubayeho hano tubayeho nk'uko n'abandi baturage tubayeho nta wundi mwuga afite uretse wo guhinga kandi naho mpinga naho ntihaba hahagije inzu ni iyi naha ifite ibyumba bingahe hambere ahangaha nonge hako kuko mbu bundi bya byumba bitatu byari ibyumba bitatu ngo n'ibindi nonge hako kugira ngo umwana ajye abone ko aho nawe aruhukiye ubu we yabaye mukuru ntakijya naba umuntu abe hanyuma se nk'ibyo bo tuganire nibyo byiza tujye mu mizi yuko ibintu bimeze sinzi nari na mama wa Gilbert wenda ukomeza kudufasha mu kuganira nta kibazo reka wenda ariwe dukomeza kuganira hanyuma mama Gilbert iby'amafunguro mushobora kubona amafunguro byibura kabiri ku munsi mubasha kurya aya nijoro turarya tukijuta ariko ku manywa tukeshi dusamura nuko yangana ariko ibyo byose abantu barafatanya bigahinduka ibyo ntabwo ari ikintu ntekereza ko cyiza umwana yanakuriramo umwana yirakwiye kurya agahaga byibura bibaye byiza gatatu ku munsi ariko byibura bibaye kabiri byibura birumvikana hanyuma se turetse iby'imirire noneho nk'ibi byo kwivuza mama ufite ama mituweli nta gihe na kimwe tuba tutayifite mu nshingano zacu nicyo kintu cya mbere mugira amatungo mworora se mugira mworora tworora inka turayifite ariko ntabwo turahinduramo iya kijyambere n'imwe za kera z'amahembe ariko nyine duteganya ko wenda igihe tuzayigurisha tugashakisha ndetse tukongera tuzaguramo filizone hanyuma irakamwa se muri iri zuba yarabyaye ifite akana kamaze nk'ibyumweru bibiri ariko ntidukama kubera nta bwatsi tugira ntabwo twateye ubwatsi ni ukuvuga ngo abana bararya nta no kunywa amata ni ibiryo gusa nawe bwira abadukurikiye waba uhasanze gute hanyuma n'ababyeyi barakubona Gilbert n'umwana wafashe gute twahuriye ikibe hari gusenga ibyo byose nagiye mbikugarukiraho n'ababyeyi sinzi icyo ubabwira ni iki cyaguteye kumva waza hano ku kazi wenda wari ufite ashobora kuba wakora ikigari ariko ukavuga uti umwana wavuze ko ankunda ngomba kugera iwabo mwahamenya ni iki noneho na nyuma yo kuhabona urumva uriyumva uti kuko ntekereza ko ibi bibazo byose wabazaga hari n'impamvu umwanya ni uwawe n'imbere y'ababyeyi cya mbere turashima imana ko twabashije kugera hano amahoro tukabona na Gilbert mu by'ukuri ni umwana w'umuhanga cyane ku myaka 12 umwana ushobora kuvuga ibintu Gilbert avuga atareba televiziyo atajya ku mastade ntabwo ari benshi natwe ntabwo twavugaga bino bintu kandi tutwari i Kigali ubwo rero twaje icya mbere ngo mubone ariko kuza nkamubona ngataha ntacyo byaba bimaze niyo mpamvu twabasabye nk'ababyeyi be ko mwamuduha tujyane i Kigali hanyuma namwe nka mama we uduherekeze nawe uze urebe ahantu Gilbert araba agiye kuba urebe ubuzima nyine aho uraba ugiye kumusiga iminsi mikeya araba ari i Kigali hanyuma impamvu dushaka kujyana nawe i Kigali turashaka ko abantu babanza kumva ubushobozi n'impano Imana yamuhaye ajye mu itangazamakuru ajye kuri Radio Rwanda iyi radio wumvaga ejo uzayivugiraho ibi wumvaga bakwizigira bavugaga abaturage babo bazakumva ejo nawe bazakumva
tuzakujyana uwinjire kuri radio Rwanda ugere kuri televiziyo Rwanda ugiye ku mateleviziyo n'andi ma radio atandukanye y'i Kigali hanyuma usura abakinnyi usura abatoza APR na Rayon Sport uhure n'abayobozi b'amakipe ba KNC mbese ugi Kigali werekana impano yawe icyo nicyo cyambere icya kabiri no kugira ngo turebe uburyo ari nacyo gikomeye cyane iyo mpano ufite idasanzwe nk'umwana muto yakubeshaho mu gihe kiri imbere tukayisigasira kwisigasira rero harimo ibintu byinshi tuzafatanya yaba nge na Foste mu buryo bw'itangazamakuru tuzakuba hafi tuzakomeza kugufasha mu cyongereza byita mentorship tujye tugufasha kubona aho uvugira muri vacances kuko turashaka kubanza kwiga mu kiruhuko uzajya uzana mu rugo mama nabi twemerana na papa ubasure nyuma uzi Kigali ubi wanje ube no kwa Foste nta kibazo uzagira mama rana araba yanahabonye nta kibazo uzagira turi bakuru bawe hazaba ari nk'iwanyu uzaba wisanzuye hanyuma no kugira ngo tugutegure mu munyamakuru wejo hazaza kuko Imana urayifite kandi uri umuhanga mu ishuri umwana utsinda ikizamini cya leta nkaha uri umuhanga ikindi no kugira ngo turebe uburyo ubu buzima mu byukuri wenda abadukurikiye ni inzu isize icyo bita ingwa ni kuri kamera barana dufasha wenda wenda nabireramo kuri iri koti murabona nyine kwingwa niyo wegamye zita zijyaho ni ingwa ntabwo ari irangi mutagira wenda ngo ni irangi ni ingwa hanyuma ni hasi mama wagerageje gushyiramo kumena mu tuzi akatunganya ariko nta simirimo ni inzu nto ubona yegeranye na profilimo papa yaragerageje ashyiramo utuntu kuduseke duto duto kugira ngo arebe uburyo hatazajya hava kuko harimo amategura hejuru ni inzu yo mu cyaro numva ariko idakwiye kuba ari imukwiye kuba mubamo nureba n'urugi uko rungana uko hameze ku bantu bakunze Gilbert ntabwo bikwiye ikindi yakomojeho papa wa Gilbert ni kijyanye n'uburyo babayeho imirire yavuze ati twagabanye isambu turi abantu 13 ibi biragaragaza uburyo isambu yagombaga kuba nto bagabanye ahantu hato kandi ari benshi icyo kirumvikana aravuga ati rero kuko ari cyo kintu cyonyine dukuraho amafaranga ibyo kurya ibyo kunywa ibyo kwa abana bambara byose n'ama minervare yabo n'ibindi urumva ko ni ikibazo gikomeye abana amureke gusakuza garuka hano so bigasa naho rero mu byukuri numva dufite n'umutwaro wo kureba uburyo uru rugo rwabonekamo ibyo kurya rero byo mu cyaro ntiwahora uvuga ngo ko hari abantu bajya gufasha ugasanga bateruye umufuka w'ibirijana w'umuceri w'akawunga w'ibishyimbo w'amavuta nyuma se bizagende bite nibishira tuzahora tuzanya ruguru buri kwezi nibikunda igishoboka rero hano dushobora gushaka ahantu hari ubutaka bufatika bukagurwa bukabafasha mu buhinzi kugira ngo icyo kibazo cy'ibyo kurya gikemuke hano mureza kuhafite ahinga harera so icyo tuzabafasha rero muri rusange ni ukubona ubutaka Imana nidushoboza si twe tuzabikora n'abantu turashyiraho uburyo buzatuma abantu babasha kubagurira ubutaka buhagije bwo guhinga kugira ngo mujye muntu uburyo mushobora kurya byibura kabiri ku munsi cyangwa gatatu ku munsi hanyuma ikindi ni ukujyana Gilbert mu ishuri ryiza n'uyu mwaka uyu nguyu tugiye gutangira ugomba kwiga uba mu kigo ukaba mu ishuri ukiga mu kigo cyiza ibyo twarabyiyemeje tuzafatanya n'abantu bigomba kugerwaho ntabwo uzongera kwiga hano muri 9 years uziga mu ishuri ryiza ahantu heza hagufasha nyine kongera ubumenyi bwawe ikindi navuga nuko tuzakomeza kuba inshuti z'umuryango kubera ko Gilbert ngenda mubonamo umuntu ukomeye mu gihe kiri imbere
ndetse n'abaturanyi rwose mushatse mwamukunda hari ibintu bamubyaro gusanga umwana ateye imbere bandi ugasanga bamugiriye amashyari sanga batangiye gukora ibintu bitari byiza ibyo bintu niba ari nubitekereza nabyumva abireke uyu mwana azabagirira umumaro mwese hano muzagira azabatera ishema ndabizi neza kandi ntabwo ari igihe kinini mu gihe gito kiri imbere muzajya kumva mwumve Gilbert ari gukora ahantu hafatika ntabwo ari igihe kinini kuko icyo umuntu abakeneye ni impano rero narayibonye ubwo rero ni nacyo numva Foster twasaba abantu bakunze Gilbert bakunze Gilbert nanjye naramukunze twese dufatanye yaba ngewe yaba wowe niyo mpamvu nakubwiye nti uyu munsi ndafite akazi tuze tuhagere tuhamenye tubone ubuzima buhari dukora ikintu tuzi icyo gukora tuzi cyaricyo niba abantu babyumvise hari ikibazo cy'imirire kuko nta butaka bwo guhingaho inzu yabo si inzu nziza umwana aratsinze abura uko yiga ibyo ni ibintu byose byo gukoraho ibindi byo kumufasha mu itangazamakuru tuzabikomeza dufatanyije nkumva rero njye ku bwanjye navuga ibyo hanyuma nkavuga nti ahasigaye nahanje na undi wese udukurikiye ufite uburyo uri mu Rwanda uri mu mahanga ugukunda umupira cyangwa utawukunda ufite umutima wo gufasha yavuga ati reka ngire icyo nkora ku buzima bwa Gilbert njye nkumva yuko rero wenda twaha abantu nimero azohereza amafaranga ni umuntu wizewe unamubabwire nta kibazo noneho turabaha link ya group hano munsi y'ikiganiro yaba ku Ishusho TV kuri Rugajo Ligan Sports aho hose abantu bagomba kubona link ya WhatsApp ndetse n'izi nimero hanyuma abishimiye Gilbert yari arabatangiye kugaragaza ko bamwishimiye ni nabyo ubwo Fatia Origan yaragejeje nicyo tugiye kujyamo yaba bakinnyi harabagaragaje urukundo rwa Gilbert by'umwari kubazi nawe Gilbert Mugisha Gilbert Barafinda yaravuze ati nifuza guhura n'uwo mwana nkaba nagira icyo mufasha abakinnyi barimo Byiringiro Rag nawe yaravuze ati ndifuza kumwishyurira ishuri banezigiye Imana Karim Makenza abona abashaka kumufasha nabandi bantu baba mu mupira batandukanye twafashe rero umuntu wizewe kuba dukurikiye twahisemo gene arigani nawe ni umudamu reka nkuresha iryo jambo ni umugore ubatse urugo turavuga tutireka ibi bintu tubishinga umuntu usanzwe uba mu ukunda n'abantu agira umutima ukunda mu bikorwa byo gufasha yishimiye cyane nawe impano ni umukunzi w'ikipe ya APR nawe ni umwana w'imfubyi cyane akunda abana cyane akunda abana akaba rero ari umufasha wa Jean Paul Nkurunziza wahoze ari umuvugizi wa Rayon Sport kuri ubu wagiye muri Canada akaba ari uzakordona iki gikorwa hanyuma nyuma akazatubwira ibyakusanyijwe ari byo bizavamo ibyo rigana komojo yaba gusana iyi nzu gihamikura azaba yadukunda Imana niba yadushoboje haba icyo cyo gushaka isambu butaka bwo kuba havamo ibitunga umuryango kugira ngo Gilbert akurire mu muryango mwiza umuryango nishingiro bya byose ku gihugu niho azaviramo umunyamakuru ukomeye ariko nicyo kijyanye no kwiga kuko ibyo byose ntabwo azabikora adafite ishuri ntabwo dusuzuguye 9 years basic education ariko to be honest tuza kamaro kamashuri meza kuba ari mu bandi afite haganira umupira nabo bana bazi umupira so nazimbye mu magambo kugira ngo tunagire umwanya wo kujya Kigali abantu barakomeza kugenda babikurikira yanageze I Kigali masaha nadukundira tukagera ku kibuga akareba umupira ariko si ni uyu munsi waducika afite igihe cyo kuzareba za Rayon Sport kuzamujyana ku myitozo y'amakipe atandukanye nimero rero kushaka kuyumva turi bushyire naha munsi y'ibiganiro naho ubibona no kuri social media zacu ni 0789 48 439 ndazisubiramo ni 0789 48 439 bamwita ku mazina Nkusi Goreta cyangwa se Goreta Nkusi Goreta bakunze kumwita Gogo ni umunyamupira n'umuntu ukurikira umupira ubwo azatumenyesha kizaba cyavuyemo natwe twongere dufata urugendo tuze hano tugaragariza ababyeyi cyavuyemo ari nacyo tuzaba dukora abantu impamvu twahisemo Gogo cyangwa se Nkusi Goreti
ni impamvu ebyiri. Bwa mbere asanzwe aba mu bikorwa byo gufasha. Ababa muri sekiteri y'imipira i Kigali baramuzi ibintu byo gukusanya inkunga n'ejo bundi mu gihe cyo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi. Umwe mu nabakusanyije inkunga mu magrupu atandukanye zagiye gufasha kubakira abantu barokotse Jenoside yakorewe Abatutsi. Hanyuma ikindi twabikoreye twashatse umuntu wizewe w'inyangamugayo. Umuntu tuzi ko akijijwe usenga utanyereza ibyatanzwe kugira ngo bifashe umwana. Ariko abantu bose bazahurira mu cyo bita groupe ya WhatsApp amafaranga azajya atangwa umuntu avuge ngo nitwa kanaka nohereje amafaranga bamuvivure cyangwa se bemeze ko amafaranga yatanze nta muntu ugomba kohereza amafaranga kuri nimero yanjye nta muntu ugomba kohereza amafaranga kuri nimero ya Fuste nta handi hantu na hamwe nabonye ari abantu benshi ku mbuga nkoranyambaga bari gushaka gukora ama groupe Gilbert umuntu ugomba kohereza amafaranga ye arayohereza kuri nimero Fuste arongera isubiremo niyo linki cyangwa se groupe ya WhatsApp izaba ihari nawe niwe yishinzwe na groupe ya WhatsApp niwe yishinzwe no kuvuga ngo twicyo twakoze gusa no kwirinda akavuyo no kuba haboneka amafaranga menshi hanyuma akanyerezwa kubera yuko habaye ubuvugizi bukozwe nabi ngira ngo urabyibuka mbikubwira nti abantu benshi bakora ibikorwa byo gufasha bikarangira abantu bavuga ngo ntibyanyuze mu mucyo icyo kintu singishaka turashaka ko umuntu azajya atanga amafaranga muri groupe yiyandike avuge ati nitwa kanaka ndi muri America se ndi muri Australia se ndi muri Canada se ndi Burayi ndi mu Rwanda se nohereje ibihumbi 10 nohereje amadorari 50 nohereje ibihumbi 20 gogo cyangwa se goreti amuvivure noneho biba byoroshye kwibara muri groupe amafaranga aragaragara umubare hinjiya ya habonetsaye ibikorwa noneho bigakorwa ayo mafaranga yabonetse ubwo turi higiye runaka cyo kuba inkunga yabonetse kugira ngo dutangire ibyo bikorwa so dusaba abantu rwose mugira umutima wo gufasha mugira umutima wo gufasha uyu mwana ubwo wenda nabantu barushobora kwibaza uti se kuki mutanyojeje kubabyeyi be iki ni igikorwa kinini cyagutse so ne bari igikorwa kirimo abantu b'abanyamahanga ntabwo wenda mama we bazamubaza ibyo bya World Limit hashobora kubaho transfer ya Western Union irashoboka hari uburyo bwinshi ya account hari ushobora kohereza kuri banke guga akaba yabahereza banke boherezaho ibyo byose kwawe tuti ababyeyi be ahanini naha kubona mobile money ugasanga kujagaraza icyo gikorwa biranze ubwo umuntu utanabisobanukiye utanabimenyereye cyane ko bagoma na WhatsApp na WhatsApp ngo murandikirana uri hanze ngo umubwire ati nohereje afite aga telefone gatongira ngo abantu bakabereka ni muri iyo gahunda nta kindi twabikoreye ariko abantu ikintu kinini bagomba kumenya nuko byose birakorerwa biranakorwa kujya Gilbert azavemo uyu Gilbert umunyamakuru cyangwa se umuntu ukomeye Gilbert umuntu uri bumufashe arabakoze igikorwa gikomeye kwera impamvu ebyiri ngiye gusoreza iya mbere abanyafrika muri rusange duhure ku bintu byo kuba twaragiye tugira wenda amateka yo guca mu buzima bugoye bijyanye nyine n'ibihugu byacu buryo bitari byatera imbere cyane ariko umuntu azamurwa n'abandi nzi ko mubadukurikiye benshi utarafashijwe na se wabo yafashijwe na nyirarume cyangwa se n'undi muntu wo hirya cyangwa se n'ikigo cy'imfubyi runaka nuwe wabo wenda bari bishoboye na usubiye inyuma ushobora gusanga se yaragabiwe n'umuntu inka ikaba ariyo wenda yahereye hatera imbere bivuga ngo gufasha nicyo kizatufasha kuzamuka twese tugatera imbere icya kabiri uyu mwana ni umuziranenge yisanze afite impano idasanzwe iyo uza kuba wambwiye ngo hari umwana uvuga ibintu by'imiziki ntabwo byari bunkurure kuko njyewe ndi umunyamupira nari muhe ba Bruce Melody bakarwana nabyo cyangwa mushakira ba Real Ways bakabijyamo ariko niba ari umunyamupira akavuga ko akunda Rugaju ndi umuntu z'ubuzima ubwo kuba mu bukene w'impfubyi wavuye kure Imana ikante ikamfasha gutera agatambwe gato hagize uwo mutima n'abantu Imana yampaye njye Imana yazabimbaza kuko ubuzima bw'uyu mwana burashobora guhinduka ukaba ariwe umugisha uzanampesha ijuru so mubikorere twe mubikorere Gilbert mubikorere uyu muryango ukennye
mubikorere ubuvandimwe bw'ubunyarwanda n'ubunyafrika ubwo muzenda n'abandi mu kinyarwanda batari abanyarwanda abarundi n'abandi bashobora gufasha dufasha uyu muryango dufasha uyu mwana umunsi Gilbert azajya kuri radio y'igihugu cyangwa no kubitangazamakuru mpuzamahanga ujye uvuga ngo hari amadolari yanjye 10 hari amadolari yanjye 5 hari ibihumbi byanjye 50 cyangwa se 30 hari Minervale nishyuye hari itafari nashyize mu guhindura ubuzima bw'umuntu uzabukoreye umugisha kandi nawe uzaburi uzishimira icyo gikorwa ndumva nabashimira ibindi wabasubiramo ya nimero hanyuma ukabwira n'amazina ibindi ndumva bizagenda neza nizeye ko abantu rwose bazabikora nta kibazo ya nibyo kugira ngo tunakoreshe igihe ndayisubiramo nimero ni 0789 448 439 0789 448 439 amazina ni Nkusi Colette yaba ibya WhatsApp yaba ibya konti yaba ibindi byose uyu niwe coordinator w'iki gikorwa uzajya unacaho kugiranga gushyire muri iyo group ya WhatsApp tuzagira igihe n'abantu bari muri iyo group ya WhatsApp namwe muzahura n'uyu Gilbert ntacyo bitwaye tubimukorere rero muri rusange ibindi igani reka dufata inzira yerekeza I Kigali na mama we turaba turi kumwe mugani ibi bintu nti twabisoza gutyo Gilbert ni n'umunyamahirwe n'umuntu twamenyaniye ku butaka butagatifu bisobanuye ko n'umukristo ni wabo nabona umusaraba rwose na mama warawambaye naba Kristo gaturika sinzi niba mama we ari wa Gilbert Gilbert wabasha gusengera abantu urugendo tugiye gukora unasabira unasabira umugisha abazagira icyo bakora nabatangiye kubikora bigizemo uruhare rwose kugira ngo bimere neza ubwo twatuza tukiyambaza Imana Gilbert akadusengera hanyuma tukerekeza mu mujyi wa Kigali urugendo rurerure n'izindi gahunda zitegerejwe muri rusange Gilbert umwanya nuwawe ukaturageza Imana tuzu senge neza uwitonze kabisa twaguruke Ngayo nguko rero ubwo uyu ni nyirakuraje Gilbert cyane umuturanyi nyirakuraje n'ubyara papa we aka kandi gatoya karihese no ni wowe niwe mutoya eh abwo abana avukana na Gilbert na ubwo nuko akurikirana Gilbert n'imfura hagakurikira uyu Sandrine hagakuri Sandrine niwe wa kabiri Sandrine ufite imyaka ingahe Gilbert ufite ingahe 13 uyu bakamwita France ufite ingahe fra 10 hanyuma uyu niwe mutoya nawe ni umuhungu n'umukobwa ufite ingahe
irindwi. Rero Jiliberi tugiye kuba tumutwaye Kigali ariko azagaruka. Ntago ari butindeyo azagaruka, sibyo? Kandi azaza bazaniye imyenda myiza n'inkweto nziza, azabazanira n'ibyo kurya, azabazanira na baro. None umwe muze tugende mbagurire biscuit na bombo hariya kuri ku gasantire, sibyo? Hanyuma Jiliberi turaho tumujyanye ariko nta kibazo azagaruka, sibyo? Ni igihe gitoya, ni icyumweru kimwe azahita yongera agaruke. Ntabwo mushaka ko ajya kudusura. Na mama turajyana ariko bazahita agaruka ejo n'ibitinde. Mama we rwose azagaruka, ntabwo azatinda, sibyo? Murabitwemereye? Tujyane muze rero tubagurire bombo na papa turajyana, tugerane ku muhanda baherekeze ubwo yasiga akinzeho. Hanyuma oya radio yisige, oya radio yisige, sigira abandi Kigali hari ubwatsi. Kigali ni radio, ntabwo uzajya wumva radio, uzaba uri kuvuga kuri radio. Uzaba uri kubivugiraho, ntabwo uzaba uri kuyumva. Francisco nawe azaba umusesenguzi. Aha rero ni kwa Jiliberi, mwamonye Jiliberi, twahuye tukaba twagize umwanya uhagije wo kuganira n'umuryango we. Turamuzanye rero Inyarugenge Kigali ku matara kugira ngo mugire icyo mukora, mufasha Jiliberi, hanyuma natwe turusheho kumumenyekanisha. Twabanje kwifuza ko mama we abonana na Gogo uzafasha muri iki gikorwa cyo gufasha Jiliberi, yumva ko kizagenda bisobanurirwe, twabasobanuriye impamvu ariko ko twahisemo. Ikindi twifuje nuko mu byukuri na Jiliberi nawe agomba kuba agera i Kigali akamenyekana impano ye, tukayereka abanyarwanda mukarushaho kugenda mumufasha ariko munazi n'ubushobozi bwe. Ibyo rero byose reka tuze guhurira i Kigali, ibindi tuzabipangira i Kigali. Hatwari turi ni mu karere ka Nyaruguru, ni ho Jiliberi yakuriye, ni ho iwabo. Ubuzima bwose mwabwumvise, mwanabibonye, mwabonye uko bimeze. Ibisigaye nzi yuko mufite umutima wo gufasha, nzi ko mufite umutima w'urukundo, nzi yuko abari mu Rwanda bari mu mahanga bumva ikinyarwanda bose. Yewe n'abashobora kuba batacyumva ariko washaringa inkuru ukayiha undi muntu, si ngombwa umuntu ukunda umupira n'udakunda umupira. Ufite umutima wo gufasha, ufite umutima w'urukundo, musharinga inkuru umuntu ufite icyo yakora mu bushobozi ubwo aribwo bwose. Wabona igihumbi, wabona ibihumbi icumi, wabona ibihumbi ijana, hari akazi gakomeye ko gukora ku buzima bw'uyu muryango. Ntabwo twifuje gukora akantu ko kuzana ibiryo ngo tuzane amaji, tuzane amavuta, dushyire hano birangirira aho ngaho, babirya amezi atatu bigashira, byaba bimaze ikizi. Twifuje gukora ikintu cyo guhindura ubuzima bw'umuryango ndetse n'ubwa Jiliberi bugahinduka once for all, cyangwa se rimwe narizima bikajya ku murongo, umwana akabaho neza nta stress, umuryango ukabaho neza nta bibazo by'imibereho, nta kurya rimwe, nta guhangayika, nta gukora amaminerval, nta kubura ibyo aho bahinga n'ibindi. Ibyo byose rero si ngewe cyangwa Foster tuzabikora, gusa tuzakora ibyo dushoboye, namwe mudufashe uko Imana izabashoboza. Turabashimiye, tuzi ko hari icyo muzakora, tuzi neza yuko Imana izabashoboza rwose. Icyo uzashobozwa uzagitange n'umutima ukunze, nzi ko Imana izagukuba inshuro indwi kandi ugahabwa umugisha kubera icyo gikorwa cy'urukundo uzabukoze. Reka mbashimire rero, ibindi turaza kubikorera i Kigali. Mwakoze cyane mama Jiliberi. Rero we tugiye kujyana i Kigali n'uyu mubyeyi, nuko nguko bimeze. Ubwo waza wenda abantu bakanabana na Jiliberi, dusohoka tugenda. Ubundi yaba ari umubyeyi agasubikira umwana we kugira ngo ejo n'ejo bundi azatere imbere. Hanyuma Jiliberi, ndagira ngo mbwireho gatoya rero, ni bande bantu wifuza guhita uhura nabo i Kigali? Mbwira nka batanu ushaka. Uvuge cyane. Barafinda muzabonana, ibyo ndabikwemereye. Uwa kabiri urashaka kubona nk'abanyamakuru n'indi ushaka kubona? Tubwire batanu Jiliberi. Nari mubaje batanu, yarambwiye barafinda. Mbwira mu banyamakuru n'inde wundi ushaka kubona? Rugangura, ejo muzabonana. Nimutabonana ejo kwa gatandatu ubwo muzabonana. Na Ruvuyango uzamubona. Abo bose kwa gatandatu uyu munsi arababona ahubwo byanze. Kuri match ahubwo ranababona uyu munsi. Hanyuma uretse abanyamakuru
nta muyobozi w'ikipe yifuza kubona wanyereka perezida wa Mukura yange nakwishije perezida ewe kandi ukunda Mukura yitwande nago nibuka izina rye kereka Olivier niwe niyuka perezida w'icyubahiro uwaguza se no perezida w'icyubahiro nabyo ntacyo bitwaye tuzashaka Olivier mu gihe uzaba uri Kigali perezida w'icyubahiro wa Mukura muzabonana azaboneka niba ari mu Rwanda ntago yabura iminota 10 mukaramukanye hanyuma se nta ariko nabanza tubwire aba perezida b'amakipe uzina abahe Jiribe bacemo neza rwose nta gihunga abo wibuka uko abinshi babari no kubibuga abujya wumva kuri tuvuge Gorilla Gasogi Musanze abayobozi bazo urabaze Gorilla ni haje mudaheranwa Musanze ni Placide Tishimire bitande Trump uramwemera ndamwemera umwemerera iki nawe abakinnyi bo bafata neza nawe agomba kugufata neza kuko nawe hanyuma haje mudaheranwa ndagira ngo umwe ndajya mukubaza haje mudaheranwa umufata gute cyangwa umuzi hiki n'umuntu ufite icyubahiro kandi uhirwa no kuyobora kuko n'ubu niwe uyoboye komisiyo ya bodi ya federasiyo amashyi bakongera mukamuha amashyi ariko nk'uyu mwana amamuka ubwenge afite iyo bita Premier League niwe uyiyoboye atahirwa no kuyobora Kenis ubwo Kenis uramuzi wamumbwiye ho gushize Kenis nawe gira icyo umubwira atsindwa reka makipe abayayahabuye n'abaperezida abanza gukanga ama ekipe abafite ubwoba none se perezida wa Rayon Sports uramuzi yitwa nde umuzi hiki yabaye umusirikare mu ngabo z'igihugu kandi nawe ni umuntu utavuga menshi ariko yavuze abavuze ni umuntu uri seri hanyuma uwa aperi mushya se waramumenye yitwa nde General Karasira yego niko ni leta na koloneli nibyo hanyuma nafande hanyuma we wamwumvise ute mu gihe gito yumva amaze ari umuyobozi w'ikipe ya APR FC kuko nubwo haje ari umuyobozi no impamvu umuyobozi wa APR ari we wabaye vice president no katari kuzajya bona umwanya kenshi na kenshi kubera inshingano zindi afite muri APR zumaze kumubona ute azanye na politiki y'abanyamahanga ubu wamubona gute bari abanyamahanga yazanye bo bagendeye kuri performance y'igihe cyashize ntago bagendeye ku gihe cy'ubungu current kuko bo bagendaga bumva izina akavuga ati nka Pamo yakiniye ikipe y'igihugu ariko ntibareba ubungubu aho yakina kuko yitwaraga ku buryo yaje agafeyiringa muri APR nyine karangira n'abafana batari kubona neza afande kandi nawe atari we kandi nawe atari we kandi atari n'abakozi rekirito Shiribe aya nkubwira ikintu twigendera Kigali wari umunyamakuru aka kanya nta nubwo bikeneye imyaka myinshi twigira Kigali uratugenda rekeraho ngaho abantu mumvishe Jibe ruwari we ibindi birabera Inyarugenge sawa sawa yego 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 sawa rero abantu bumvishe Jiliberi nanjye ndikanze nikanzemo uyu mwana uburyo asesengura biteye ubwoba cyane ngo Jiliberi Imana idasanzwe reba muri iyi misozi umwana kuba yumva radio gusa ku myaka 13 akaba agiye mu kabisegondera akanariza ibintu bimeze gutya birimo ubwenge attention birimo gukurikira neza birimo kumenya no gusobanura ibintu neza kandi atuje Fremabi birahambaye biratangaje nini nubwenge Imana yihera umuntu urebye ahantu aba bereke ino misozi muri ino misozi nta televiziyo nta cyari ku mwana kaba ari umuhanga gucya biratangaje cyane ubu rero Jiliberi ubwo bose ni abashuti be
cyenda wegereje Libera akomeza aganire n'abantu akaganira na Frosty. Nigeria wumva ijwi rye. Iyo stage wageze none se ubuntu Kigali turetse abanyamakuru abakinnyi uri bubonane nabo urumva ikigali ni nk'iki kintu ushaka kureba cyane wumva kuri radio bavuga kuri radio Rwanda wumva wifuza nko kubona gambere Kigali amazu n'iyihe nzu wumva gute amatsi kuvuga uti nitugera i Kigali aba ariyo mubanza kunyereka Kigali City Tower Kigali Arena yo ntabwo ushaka kuyireba Oyu urayagira nayo wagira gute se kandi Nyarugenge ibintu byose urabishoboka uri kumwe n'umunyamakuru wemera haki ntacyo utazagera Kigali Arena uzayireba tuzakujyana kureba umukino wa basket uzahura za APR na Patriot ejo ninjoro kwa gatanu urabona muri Kigali Arena ariko se tukubaza ikipe za basket z'ubundi urazise abantu bashaka kujya ngo uvuga umupira wa maguru gusa urazise basket yari amakipe uje umenya mu Ari umukinnyi wa Patriot uzi? Ingerijwe. Okay, nk'abakinnyi ba basket uzi naba. Abakinnyi baragiye kuvuga. Garusanga n'umwumva undi yigeze gufata n'umuhungu wo mu Rwanda yitwa nde. Ehi. Kigali Pele Stadium iherereye he uyizi iki ari yo giye kubanza kugeraho bwa mbere Pele Stadium ubanza isobanura abantu iba he ukujya uyu mu kae gace Nyamirambo yahoze yitwa ngo iki mbere yuko yitwa Pele Stadium Stade ya Kigali kubera iki se bayise Pele Stadium Subira mayo mazina itonde gatoy stande bayise Kigali Pele Stadium kubera iki stadium no kubera ari amunyabirwa w'umunyafrika akaba no munya Brazil yitwa Jackson Hernandez Bonasumenta twigende acurabona Jiribera arankura mu kazi ibigwi bye ni ibihe Jiribera Jiribera urashaka kunwara akazi kuri Radio Rwanda Jiribera ibigwi bya Pele ni ibihe nkabicyuzimo barimo bavuga ngo biriya ngari amacenga ba Messi bakora biriya niwe wabanje kubikora ngari amacenga kuri radiyo itegeye yari arimo avuga ngo bashoboraga gucenga abantu benshi muri espace ntoya none se espace ujya umenya icyo ari cyo iyo ubyumvisha uba wumva icyo ari cyo mpamvuza mu mwanya mutoya ahantu hato yahegeranye none ubuhanga burimo kumva ari nk'ubuhe rero abantu ni benshi ariko umwanya ni muto ubwo ubuhanga burimo ni ubuhe kuko ntago nzi ibintu byo gucenga cyane ntago nabimenya ariko ikigaragara cyo urumva yari umuhanga kandi n'ibitego yarabitsinze icyo babivuze ni ukuvuga ngo abafite icyo bita kontrole iri ku rwego rwo hejuru kontrole nyine ni kwakunda umupira niba ukuri ku kirenge utawutakaza ukawukoresha neza nubwo umwanya wawe ari muto ariko abantu ari benshi ukawubungabunga reka mbyito hanyuma se uretse Pele hari undi mukinnyi ukomeye wamenye mu mateka ye bakinnye umupira w'amaguru wenda ya mu Rwanda cyangwa mu mahanga nawe waba ufiteho ikintu uziho mu Rwanda hari hano mu mahanga n'abagikina ubu niyo twavuga n'abagikina
cyangwa nuwa kera nta kibazo ushaka aba kera bavuga njya numva ngo igitego cy'umutwatsi n'igikombe cy'isi ya ukuzo umuntu ni igitego cya Maradona cy'ukuboko bagenda ubwongereza cyitwa bagihaya akazina urakaze mubakinnyi b'ubu ngubu nka Messi na Cristiano ujye ubamenya gira nk'ikintu mbwira wenda nko kuri itandukaniro cyangwa kuri Messi na Cristiano batandukanye kuri Cariteze kuri Cariteze ha Messi kuri kufura akarusha Cristiano na warabizi no ku mashenga aramurusha na warabizi dukoresha no duterime technique twatundiriga nakoresha No, Cristiano we. Cristiano ibitego by'umutwe akenshi. Amashoti n'amashoti akomeye. Bahita tire de loin gushotera kure. Hanyuma Gilbert, tubwire kuri mukuru. Ibigwi byayo ubundi ni iki cyatumye ukunda mukuru. Abantu hari APR na Rayon ziba zikomeye. Ukiwe nubwo uri umusesenguzi ukwiye kuza ikipe zose ukajya uzikunda kimwe. Uwe ntabwo kiri umufana. Uri umunyamakuru rigani yakwambitse iyo rank. Uri umunyamakuru. Kuki wahisemo mukura mbere na mbere uyikundiriye? Mukura. Uretse ko gye numvaga ari umutima wanjye nyerekezaho ariko n'ubundi hari n'abandi bantu bakomeye bayifana. Bande? Ba Olivier Nduhungirehe. Biri geti se ujye umumenya Biri geti wo muri Amerika ujye umwumva ngomba ngo niwe mukire wa mbere ku isi ariko se ibyo bintu byose ubyumvira kuri radio nta kindi kintu nta televiziyo nta internet nta bintu usoma ubyumva kuri radio gusa Ese kubyumva gute internet nayibonye cyanyizi. Naba bifite ko batapfa kubikora. Humura rero mu gihe kiri imbere uzaba ufite telefone nziza uzaba ushobora kuba wabyisomera uzaba ushobora kureba izo televiziyo n'ibibuga uzajya ubijya ureba imipira. Ntabwo ari iby'uyu munsi gusa. Tuzakomeza kugeza ugeze nyine kucyo twifuza icyo kukugira umunyamakuru ukomeye mu Rwanda tuzagufasha kugera byose bigezweho ibyo byose uzajya ubibona nkamwe mugera kure bazakorera ubuvugizi abana b'inahangaha nabo nta kibuga bafite basi niba nyine ku rwego rwabo niba babo biyumvamo iyo mpano bakaba batanayifite bazabahuze basi n'ababarusha noneho babimenye bicare babizi bavuga ati nitwe turarushwa abana baha bazakina akuruma mana jiribye arafite ubwenge budasanzwe nubwo ngo abana baha nta kibuga nicyo uvuga noneho reka bakine nta handi uhangana n'ahanga habasi bafite kandi nako kungo kiniraho ibitaka yo mu murima w'abandi nukubyuka mu gitondo wumva imenyasi kuri wo kubera baje kwivuga baba baje kwihaniza ubyuka imyaka uzabazanira ikibuga Gilbert ibyo ugomba kubivugira kuri radio Rwanda ugomba gusaba ikibuga ugomba kugisaba umuyobozi meya azabakumva executive w'umurenge azabakumva bagomba gushaka ikibuga bakanabahuza wa mugani n'abakinnyi wenda n'abana bahandi mukamenya ko byanze
mudashoboye umupira ariko ntimwabimenye mutagerageje mutakira none se nka ukunda gukina umupira nabonye wari uri kubanga karere wasiri usigiye Faransko wewe umenya gukina ngukina ariko ntago bikabije cyane urukina ntakangahe uri nariganira nariganira ntabwo azi byo gukina eka nange byari nange ku myaka nk'iyawe nari naritayarinze eh nange ne nabi isesengura irivugire ngwino ujye mu sesenguzi ibyo birekera abandi birekere ko rafwe byo gukina bibavugire birwaneho bakina umupira ibindi ntago bikureba ukina umva ukina nka kanga ukinye eh nange ndi byo nkunda inyuma y'umwataka nzakwereka jezi mfite mu rugo nawe nzagukorera jezi iriho nimero 10 yanditseho izina ryawe ntabwo Gilbert nimero 10 abafite izenshingano mu kibuga kinate bisobanura abantu wihagazeho nimero 10 asabwa iki mutoza wawe yamutumye biterwa n'uwo ariwe cyane akariteze hari uwo bashobora gufasha hari uwo bashobora gukinisha bagenzi be hari n'undi uba ufite amacenga menshi ariko akenshi aba ari amacenga hari n'undi uba ufite amacenga menshi cyane ufite icyo bita kreativite hari n'undi ushobora kugabura imipira 7-11 mu mpande no ashobora no gufasha bitewe na karitezi ashobora no gufasha ikipe kudefanda mu gihe batsinze nk'igitego cyaba bemeje nyine bemeye ko barushwa nyine akemera gusubiramo inyuma gatoya agafasha abantu kugira ngo badutsinde byinshi reka dudefande ushobora kwitsindira ibitego icyo ni ikintu gikomeye harimo gutsinda ibitego harimo kubirema gutanga imipira harimo no gufasha akazi ko kudefana mu gihe ikipe yarushijwe cyatakaje umupira none se nka nimero 10 uzi mu bakina ujuje byose wemera ninde mu banyamahanga wenda tuvuge mu bari mu Rwanda ni Messi i Burayi noneho mu Rwanda Shaibubu buri akina 10 ntago mwemera Shaibubu akina 10 ko nta mace zanyisha ndumva ugiye kuzireba uramureba Jaberi waramwemeraga mu bihebye ahubwo none ubu ngiye kumwemera kuko agiye kujya bitsindira ari muri wowe mukura nawe ayigukura mukura niyo yawe bamuhajiri na bamuhajiri no baragerageza ahubwo buriya ni seti ani seti cyane Jiribere katureke kukwicisha izuba na mata sahabu uramukunda cyane yo mavubi akina hehe ari muri tubwire yavuye he ubu ngubu ari hehe sahabu yari ari muri akademi ndumva ririre noneho kubera ko nyine yemezaga bari abatipe ba Etienne Mbappe Etienne Mbappe ndabyibuka wa mukino wahuzaga u Rwanda na Benedict Passe yahaye barafinda barafinda agiye mwaka nawe mu winga wa mbere mu Rwanda ibintu bya Yosefu ntabyo wabyumvira none se ni iki umukundira cyane barafinda uretse ko no kuba ari umunyarwanda kandi akaba akunda gucungura igihugu barafinda ni umuhanga ni uwa mbere Foste reka tujyane mu sesengu sinyarugenye ibindi turabimenyera ku itara namo rero twabashimiye ubwo Gilbert nguwo turamujyanye ariko tuzamubagarurira muzajye mumufata neza sibyo ukunde Gilbert umwana wanyu twigira i Kigali twigira i Nyarugenge na mama wa Gilbert wajyamo kugira ngo urebe aho umwana agiye kuba ari fungura Foste fungura abana ngaho mugende barumuna ba Gilbert mu mukore mu kiganza musuhuze tugende ariko azagaruka ntimubabare wowe nta kibazo nitugera hari imbere baraza kuza kuvamo rero twabashimiye namwe mwese mwakoze ubwo tuzaza no gushaka izindi mpano mu gihe kiri imbere ni nyinshi mukunda radio Rwanda
Eh. Eh, mumbwire nka babiri nzabasuhuriza ejo. Rugangura Axel. Uwundi? Na Marcel. Na Marcel utagaramo. Eh. Nzamubwira azaza kubasura. Mufite ibikorwa aho hari abantu biteje imbere yaza kureba. Eh. Sawa rero ndabashimiye mwese abana ibihe byiza Francois arabazanira bombo. Sawa rero Imani barinde mugira amahoro ubwo tuzasubira tugaruye Gilbert. Samu musengere. Bye.